Nanjye narumiwe, no naragenze ndabona intoboro ya 50. Intoboro? Boshye igare nguze. Reka nkwereke, sister, urabona amafaranga yarabuze. Nagiye mu mujyi, nikubita Kimihurura, njya ku Ruyenzi, ndikaraga, mbona inoti ya kibiri, ndakomaho igitatu nakoreye ejo, nguha inoti ya 5. Aho wazengurutse hose ntibindeba, kandi igabanya kuyita intoboro kuko Motari we twaragowe, amwishyuye 15,000. Iminsi ni myinshi nakubura, ubu uri kugakamenera we. Nkamena se cyangwa mbone n'abagenzi Bayagenda yabura yahise. Naho uko naje. Yego, noneho ngewe nakubise mu gahoromani, nikubita mu miduha, ndagakata nta n'umagarika. Nguha amakuru sitazi. Nakajyanye ndakazengurutsa mu mujyi, curika i Nyamirambo, manuka Kimisagara, nikoza Nyabugogo, dore nje ahangaha numva nananiwe, nta n'umugenzi n'umwe. Noneho njye amafaranga mfite nayo nakoreye ejo, ubu na ayo uyu munsi yo sha sinzi pe niba naje nakasirwe, ko bavuga ngo umuntu wararanye n'indaya niwe ukasirwa, njye nkaba natanabiheruka. Njyewe rero reka ngusetse, naparitse noneho nkajya nireba ngo ndebe ko byibura hari ahantu inyoni yaba yanayeho amazirantoki. Wapi, nahebye rwose, wapi. Uyu munsi ni danger. Saka akazi tuzagakora dute we? Aka kazi Imana irabizi. Imana irabizi. Ni ahantu hatanyura hose ni kimwe, Imana irabizi. Njyewe nta kundi rwose. Nese dukore iki? Twitahire, twiryamiriye, dukore iki? Ahubwo reka ngusetse, akira nkwereke. Iki? N'ubundi dore twataye umwanya wacu, sibyo? Kandi twaje mu kazi. Yego. Turi no gutwika na esase y'ibusa. Urabona umubabaro dufite, tujye kugura ibyishimo. Twegura ibyishimo, dukore ku mafaranga twakoreye ejo. Dukora kuyo twakora ejo, tugura ibyishimo. Ariko ubundi waze tukagenda we. Tujye kugura Gusa mfite ibyishimo. make, nimva gahenze urirwariza wijyanire. Njyewe ahaha nta kibazo, njyewe namuha n'ingwate ariko tukakagura. Si. Ubwo twigiye kugura ibyishimo ntari. Yewe, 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 yewe! No, uri mu kazi ko ndeba uterekana ibicuruzwa? Uri gucuruza? Yari mu kazi, anacuruza yambaye ipantaro amani. Pantara gahunda. Gahunda ubundi urabanza ukaba wambaye ijipo igera Ijipo igera nkaho. Noneho wamukubita amaso bigatangira bikagufata, none zo ipantaro None washibika. se icyo ushaka ni ijipo cyangwa icyo Katurebe ushaka ni marishariyeri, twereke marishariyeri. Katurebe ivanze, nyeganyeza turebe. Rivasi. Utanyeganya shaza. Zirimo. Ziranyeganyega niko zirimo akantu mo imbere. Hindukira tuvugane ibiciro. Hindukira, byerekana ibicuruzwa neza. Ufite angahe? Urimo uraca angahe? Ufite angahe? Ni uwa babiri, ni uw'umwe? Urabanza Mushaka tubwire. muze mwese. Tuzi uwa babiri tugure. Icyo Kwa mpfa ni ujya umura amafaranga. cyangwa buri umwe agura ke? Icyo mpfa Afata ni akabasha. amafaranga. Kwa ujya umura. Reka umwe agure ukwe n'undi aze kubagira. Banza umutemo. Zamura igiciro. Ufite angahe? Urashaka angahe wowe? Nshaka 50. Igiciro cya 50 cyangwa 50,000? 50K. 50K? 50, amafaranga avuyemo igare. Mbese Ndumiwe. ndagikuraho nyijyane mu rugo, kuki njye nyikora buri uko Ushaka nshaka? kumbwira ngo upfunyikire no muri envelope? Nagiye mu mabusheri hose, nta nyama ndabona ihenze nk'iyi. Gucuruza kandi waje guhaha, Ibihumbi waje guhaha 50. udashonje. Sasa nkagukoma inoti ya 5, noneho kuyabona amafaranga yihirize, nikoza Kimisagara, Nyamirambo, mu mujyi wa Kigali, za Kimihurura, nabuze umugenzi mwa none urimo uraca 50,000. Reka nguhe Urumva si 5. ibyo bindeba. 50. Intoboro. Boshye igare nguze. Reka nkwereke, sister, urabona amafaranga yarabuze. Nagiye mu mujyi, nikubita Kimihurura, njya ku Ruyenzi, ndikaraga, mbona inoti ya kibiri, ndakomaho igitatu nakoreye ejo, nguha inoti ya 5. Aho wazengurutse hose ntibindeba, kandi igabanya kuyita intoboro kuko na matera yawe uyifukuye yavamo iyo ntoboro. Mbese naje kugura Nta matera mpamvu ndahari. rero yo kugira ngo uze kundeba umbwira ngo intoboro ya ngo niyo ugura. None se rega byose ni kimwe. Okay, kuko n'ubundi ndi mu kazi. Ufite 40? 40,000? Mana yanjye, 40 nkoreye amezi 2. Ariko ibi ni ibiki koko? Ngewe rero utugabo nka mwe simba mbashaka. Komeza nivuganire n'uyu. Ntabwo 7,000 bijya. Rata, ufite angahe? Wacitse. Nacitse. Wacitse, reka nishopingire. Komezanya, komezanya. Reka nishopingire rero ngewe reka nkubwize rwose, mabuja, uri mabuja kuko ntabwo turagura. Njyewe ntabwo nguha gitanu, njyewe ndazamuka, ariko nawe umfashe umanuke, sibyo? Kuko ndi kubona gahunda nubwo uta ngenda gukubita 10 mu bya kabiri ay'uwa mbere. Oya. Nkubye kabiri njyewe ayiwawe. Oya, basi ndareba aho natuje nta n'ibikapu. Nta bintu by'ibikapu. Basi duhurire kuri 20. Ubwo harimo ikinyuranyo, ukubise 10, umbwiye 20, turi bugure icyizere Birahura. ndagifite. Icyo nzi cyo ahubwo bivuge tugende. 12. Oya. 12. 12 wabirika ibintu umuntu akubitamo 12. Akavamo uko Basi yakagiyemo. Ongeraho ibyo bitatu, ni akamoto kari bunyure. Niriwe mu kazi, reka ngusetse, ndazenguruka za Kimisagara, za Nyamirambo, ndakatanu hose, mbura umukiriya n'umwe, nta muntu ugize Ariko ntwara. urabizi ko ibyo ngibyo ari byo nanze. N'ubu yambwiye gutyo kandi ibyo simbishaka. Njye reka nkwisabira akantu gatoya. Oya, ni 15, nimba ntabyo genda. Ongera unyereke marche arrière zirazunguza. Nta gihombo, nuko ariyo mfite. Ngenda yamukubita. Nta gihombo. Umva. Nimba ufite gahunda tunige. Mana, umva. Baravuga ngo ufite imineke ntabura abuzukuru. Uriya afite cash cyane kuri telefone. Ufite inywa rya ibihiye. Njye Nyine. nyafite kuri phone, kandi ujye umenya yuko uri kumva umuntu ufite inka gutwara ihuku. Iyo ufite inywa rya Ihangane. ibihiye nyine, nta kibazo, genda Nimba uyafite wirwarize. kuri telefone rero, banza ukanda akanyenyeri. Tukagara akanyenyeri tutarajyana naho gahunda ibereka mbanje kureba aho tukari. Abamotari ndabazi. Umva. Nzagura imvura yagwesha. Bureka gato, irimo hariya muri moto. Nzagura imvura yaguye. Reba mwompereza Muri moto. amafaranga mbere. Ndaje, naribi. Bikore vuba vuba. Nishyure mbere, man. Kanze mbikore. Nishyura mbere. Nta kibazo, ndakwishyura. We sister, kuki uhenda cyane ko ibintu umuntu akora by'umunota umwe ko? Ariko 5000 wowe uri kumpa. 7, 7 se byo nabikoreye. Iyo ushaka umugore wawe ukajya umusigira iposhe y'5000, ubundi bitanu bigura iki? Niyigure nyine, ufite inywa rya ibihiye. Bitanu unyweyemo icupa Ariko rimwe. se urashaka abakiriya babiri, njye se twahuza? Uyu ngo aracyaburana. Nihorere. Gende kabe. Yawe ni iyi sha, nawe ujya inka None nka singa irimo iki? Wabonye amaraka sha. Ubwo ngibi wasanga irimo ibironda byawe. Icya mbere se uko nyaguhaye irimo ibironda nyine bizana None se ntabwo abakiriya. ishobora kuntera ibibazo, ahubwo bukira Nkabona nta yandi. ibi papa. Gendereho neza, uragaruka wabyibushye wazanye amaya. Nizere ko utameze nk'ababa. We data we, mana yanjye. Okay, nawe numara kuyakorera uze. Nimba hariya. Wenda njya kugaruza yanjye Genda sha. mwana, genda, imvura nigwa, imvura nigwa uzamera kibiri gatsinda. Bishatse nabyanga. Imvura nigwa kibiri uzaba. N'umusazi atinya nyina. Genda ugakubita sha. Sawa, sawa. Bon appétit. Eh, merci. Motari we twaragowe, amwishyura 15,000 kandi nta nayo yakoreye. Ubu se njye nzakigura ariko imvura yaguye sha. Imvura nigwa ntamere bitanu, azakigumana, azajye akakireba. Ese hari ikintu nakuragamo nyama uko uje, uko wavuye mu kwisiga? Tugende njye kugaruza yanjye. Hehe se? Hariya hepfo. Hehe se? Hariya. Mu ishyamba se? None se urabona hari ikindi bihari? Urabona atari mu ishyamba? Amafaranga nari mfite yose nayaguhaye. None se wazaga kugura umugore udafite inzu uri bumushyiremo? Reka nkwereke ukuntu bimeze rero, tudapfa ubusa. Sinaguhaye 15 byanjye, urishyuramo chambre nimba ushaka kujya muri chambre. Reka reka, ntacyo, tugende. Eh, urabyemeye? Yego. None se undi wabya wayansubiza? Aho kugira ngo Ewa kabisa, va kuri moto aha, umutekano wa moto yanjye ni wose, ndaba nkotorora. Vaho tugenda njye kugaruza yanjye sha, yo naguhaye ukoremo akazi n'undi munsi. Ni wowe muntu wa mbere ngiye guhura nawe mu ishyamba. Aha nanjye ni njye wa mbere waguhaye menshi. Gusa nibadufata? Aha bande badufata saro n'ibyo? Hari umuntu n'ibyo? Niba bamfata ndabaha y'ubukode bw'ishyamba. Twanababeshya ko twari tugiye kwihagarika. Ko ibintu uba uvuga ni ibiki? Aha nta contrôle nari. Ni gahunda. Hasa moto ko ufite irari cyane kandi ndi uwawe. Nyereka ibyo Ibyo naguze. waguze do. Ego, ewa, wa, yewe, yewe, yewe. Yewe, yewe. Ahubwo gira vuba, gira vuba. Ndagakubita nawe nagakumbuye. N'umukobwa muha yanjye kumbe mana we cyane moto ni apana we. Yamaye rero uriya mumotari ntiyari afite moto, ibi ni ibikira mbese yakarashi katwaye irayisigaranye. Mbega urwo abamotari dupfuye! Buriya mwatsi intoboro yose arayijyana, nta mafaranga yari afite, ariko yemeraga buhanya ngo 15, 15. Hari nari nzi ko umuhanda wose. Ahantu nagiye hose nabuze amafaranga. Mwana atanze moto, basi ejo azatwara iki hano yanjye? Yuuu, imbwa ziramwose. Agiye gucibwa inkuru umudugudu, agiye kuba iciro ry'umugani. Bazavuga ati: "Uriya motari watanze moto bakamuha igitsina, bakamuha igitsina." Yuuu, arambabaje, naramubyaye. Wigendera gutwara abagenzi. Agacupa kanjye kayubagenge ndakurenge wa motari yatemye. Ako se ko winaniwe, urabaza iki? Ahubwo ikintu nibaza, uriya mumotari yaje mwagiye mufite moto, ariko agiye umupira wutwaye mu ntoki, moto igiye. Ni iki mpfa n'ubugambo bw'abamotari? Moto uyitwaye mu mufuka se? Birakureba? Mana yanjye! Ubugambo bw'abamotari birakureba aho moto yagiye? Ntabwo ibyo bindeba, nashaka kuba nayimuriye. Ntwara rero. Uragarukira isaha ubu? Mugabo Romani. Mugabo Romani, kuri cya gipangu cyo hirya kimeze nk'ama gifite igipangu, korotire nziza. Ndagusha inote ya 200. Eh? Isenyi isakaye, nuyanga iyi moto nawe ndayitwara, mpereza. Se Kandi moto se senyisa, iri ni igare. Nuyanga na moto ndayitwara. Nareba ushobora no kuzandumyaho yenda ubutaha nkagwa nka kinatanu. Nta by'ubuntu bibaho, mana. Nta by'ubuntu. Yego. Ayi. Urukundo rutagaburira rurananuka koko, yaho tugenda. Nta by'ubuntu bibaho, tugende kandi ungabanyeho amagambo. Mana yanjye, akira urahenda. Ariko ufite Ugende. umuzigo sha. Nongera kunywa ayo wakora yose ndayakora. Uzasigara. Reka tugende mugeze. Reka, umukiriya ni umwami. Buriya baravuga ngo umukiriya aba ameze nk'umwami, kuko unatakubonye buriya ntago najya. Ibi byose ni ukubera abakiriya. Ivana izo njuga ngo za. Urayama kuri telefone, reka nkubwire rero. Nta mafaranga mfite mu ntoki n'ubundi. Ni kuri telefone. Utaha n'ahantu heza, reka ngusetse, utaha ahantu heza, nawe urasa neza kandi. Mwagiye mugabanya Kandi irari ko kavukire. nta mafaranga ugira, wagiye ugabanya irari. Ntabwo bikureba, nanga irari ry'abamotari. Hasi tugira irari. Nta mafaranga ugira, twumvikanye urayabura, ikindi umbaza ni iki? Uwaje se we moto wabonye atanayisize, niba yitwaye mu nda, niba wayi, mana yanjye, narume. Andikamo nimero. Wishyure. Mana yanjye. Ugende nanjye ngende. Kugira vuba kandi batagushaka. Gabanya irari, gabanya irari. Mbese umwana telefone, genda ndebe ko uyigezayo. Ariko mana yanjye, waroze indaya niyakarabye, yagize ngo ame 500 agera hariya ngo bazajya baduhenda natwe tubereke ubwenge. Sisi itacu isinye itsindiye are sha, natwe twamenye ubwenge sha, wahejeje nawe wahejeje bakeya ubwo se nahise yaranageze ate mwoka byaramo cyamayi umuntu menya ari igini si phone nyimuhe nyimwime. Mana yanjye, usimbukenze niwe phone nyimwime nyimuhe kageza hati urese wa mukobwa agiye we. Ariko uzi ko narindi kurota mwibaza ukuntu umukobwa yava hariya ahiga mukora hariya muvanye akaba ahagaze aha. Uhu, niba nanjye nk'urumogi narayobewe Tu! Iriya phone ndayitsindiye, reka mba reka nigende kandi nzoze. Motari, motari, ko nigenje ngo ni inzozi, uyu muntu ni umuzimu. Phone se nyimuhi akoze ubu napfa kuyimuha gusa, wanajya no mu mitsira. Turajya no mu mitsi wana. Turajya no mu mitsi, ntabwo phone napfa kuyimuha gutyo gusa. Niba ari igini nanjye ndi igini, ngo ni igini nanjye narwana narwo ndeba ryituze. Gusa nanjye ntize kumva aho none yanjye. Mana we, uzi ko wa mumotari nawe yahindutse igisimba? Uyu mukobwa ni ikindi cyane, moto ndayisize agira ngo cinjire muri ariya mashigo yacu.